La cosa es La cosa es Amen. Mami kurite bitaro bya sa isano. Haguruka mama haguruka gose mu byo hirwa zawe utere hari imani kurite kujyana se ha se faisariyo. Wagira se ha shika bakagutarasifira faisari wagira faisari ukajyana ya meza 6 imani kwe bitaro kugo kugera kwawe. Ariko ni mikomera mashi. Imana yo mwijira yabye ngo kugira ngo kwira upfu ku mwana wa gatatu kabiri irambye ngo muhaye n'ubwende gihugu. Sobeza ngo dusoze. Gatandatu. Iyi cyarere ni pe namwe. Igira ngo ari ni. Ari kundi zitaje. Uyu mukya kundi zitaje mwabantu. Uyishaka he kagu urebe gasanga cyangwa bazaza kiminya ahantu maho uzahanuka kugiye nzi yawe ni ureze kuri rimbu gatoya imbere gatoya ikunzu ya gato uheze kuri sitasiyo ya rimbu kagu uzahatambuke ndabona ari ku muhanda w'igitaka wigira hijya aho gatoya nimo muri metero 3 ni kunze ya 3 hafi aho ngaho Imana iguhaye inzu itaje uzajya ujya mu gucumba cyo he Gusaka, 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 Gusaka,
wana kawe kujita na imani. Amen. Umuntu ufata ashatse imana abapfira. Komeze. Yera yo mwijuru ivuganyirange irambira ngo mubwire ngo ikurinze amarira. Imana ikurinze agahinda. Kabiri Imana irambye ngo ubuzima bwo kubaho ufundikanya Imana irabyanze. Imana iguhaye ibintu bifatika. Ujujuri umutima wo gutanga ariko wajya gutanga ukabura icyo utanga. Imana yo mwijuru iguhaye igihato bita amafaranga. Mvuge ingana yange mu izina rya Yesu. Haguruka mubwire mubyeyi wanjye kuri Imana ibyo. Yahuruka. Ugira ubuntu. Kumazina ufite ushyiraho n'izina ryitwa Dorcas. Amen. Wumvise? Ujya uvuga ngo nitwa Dorcas. Umukobwa w'Imana. Imana ivuganye nanjye irambwira ngo imirimo ukorera abantu bayo igiye kukwambutsa ahantu harajye gukora. Kabiri Imana irambwiye ngo nkubwire ngo iguhaye ubutaka ubwo imvura igiye kunyagira benshi Imana irakugamishije. Gatatu irambwiye ngo uri mu uzafate igitoki uzafata igitoki waguri inyama zo mu nda waguri rota waguri icyo gitoki uzagiteke neza ushyiremo ibirungo bikijyanye nacyo ushoroshe nurangize ujye Kacyiru ku gipolisi Kacyiru ku bitaro uvuge ngo nta muntu urimo hano utagira kigemuriwe ukifane rura rubanza Imana izarutsinda. Maar ik heb hier een koele manier.
irangiye gitanze umwafaka wo kukuburanira kandi irangiye ngo nditsagire Imana irabigaruka. Ubundi mwageze ku isoko mwageze ahantu Imana ivugira, kandi umuntu wageze ahantu Imana ivugira napfa ararama. Imana igeze no mu mugongo wawe, mihereze icyubahiro yo kapfa. Umuntu wari wicaye hariya afite umwana arengeye he? Ubwo mu mwihorere yatashe. Soma twisomere ijambo ry'Imana. Kandi nari mbonye mishasha ni ko mana Elisa arangije abwira izo ngabo ati, iyi ntabwo ari yo nzira, kandi isi yo mudugudu rekera rekera ahandi baze gukomeza. Nyeganyeza umuntu muri kumwe umubwira ngo iwabo si yo nzira, yamwihorere ngo nawe afite ibyo ari kurwana nabyo. Munyeganyeza umubwira ngo iwabo si yo nzira y'ibibazo bimubwira. Ibyo byayobye bisubire cyangwa ntibisubire. Ibintu by'ubuganga ubizihiye. Nta kintu wigeze ubyigaho haguruka ko nabonye bambaye itaburiya, mbonye wambaye itaburiya y'umweru ya yindi abaganga bambara. Babyumvishe Imana irambwira ngo nkubwire ngo ikugize umuntu iguhaye umutima wo komora abantu ibikomeye. Urumva ko kantu katameze neza? Wabyumvishe Imana iguhaye umutima wo komora abantu ibiki ibikomeye, bivuge ngo umuganga. Wabyumvishe abantu bazajya baza kugisha inama uzibagiye, uzajya wumvura n'inguma zakomeretse. Imana irambwira ngo hari ubutaka Imana iguhaye. Ubwo butaka nabonye buri mu karere ka Kicukiro ahantu bita Gahanga, ni ikibanza nta ndirimo, ariko ubwo butaka uzubakamo inzu y'igitangaza. Komere Imana mu cyane. Haguruka wowe wari uhetse umwana, uriya mwana ni uwawe. Mama wari he? Yicarire. Ndashaka kukubaza ese uwo mwana ari he? Ni kazungu? Ni wowe? Ihute usange madamu wawe, ihute rwose. Ihute ndi gusoza kazungu. Ubwo ni urubavu rwawe. Imana yo mu ijuru irambwiye ngo ikuye urupfu kuri uwo mwana. Imana yo mu ijuru irongera irambwira ngo uwo mwana agiye kubabera umugisha ukomeye cyane. N'umukobwa agiye gukurikiraho umukobwa n'umuhungu, impanga abana babiri. Kandi abo bana bagiye kuvuka barazana n'inzu. Imana irambwiye ngo bagiye kuzana n'isahani. Wa mugore we usenge, uwo ni wo mugabo wawe. Bagufashe umwana, bagufashe umwana. Wa mubyeyi wa mukobwa nagufashe umwana. Yambire umugabo wawe muzane hano. Mufata akaboko neza rwose muzane. Mushuka ndashoje ntihangane. Thank you.
Imana.